Twongeye kubasuhuza nshuti bakunzi bacu, rero ni ka kanya ko kongera kuza ngo twongere tuganire, tugere turebe icyatuma dutera imbere. Uyu munsi wa none rero ni wa muhungu wanyu Ella Bayiringire, naje nanone ngo twongere turebere hamwe iby'iterambere cyangwa se icyatuma twubaka ubuzima bw'ejo hazaza. Twatangiye dukora imashini zituraga amagi nk'uko mwatangiye mubibona, za ni imashini zirimo amagi, ariko uyu munsi noneho mbazaniye agashya, mbazaniye imashini yandika ku myenda. Twandika ku myenda dukoresha amarangi, twandikisha ku myenda dukoresheje ubudodo, ngira ngo nimba uri kureba neza hano, iyi ni imashini, dukorera mu isoko rya Nyarugenge kuri floor ya mbere, mu kaboko k'ibumoso ugana hirya hepfo gato ya MTN center, mu isoko rya Nyarugenge. Ubwo rero nshuti zacu, mwebwe mudahwema kutugaragariza ko mudukunda kandi mudukurikiye, ndagira ngo nkwibutse gukanda subscribe kuko ibi ni ibintu byiza bikenewe, urubyiruko rukeneye gukoresha imashini, kumenya gukoresha zino mashini, kuzandikisha, kuzikoresha, kuzitekinika n'ibindi n'ibindi. Ngira ngo murabona iyi mashini yandika ku myenda ibiri icyarimwe kandi mu gihe gitoya. Ni imashini yihuta cyane ku rwego umwana w'umuntu, mbese benshi barabizi, ariko iyi ni imashini yandika vuba vuba kandi cyane, ikandika mu gihe gito ku myenda. Ubwoko bwose, banners, flyers, ibintu byose ushaka ko tugukorera mu gihe gito tuba tumaze kubisoza. Ngira ngo uko ukomeza kureba, irandika izi ni ensigne turi gukora, irazikora vuba vuba kandi neza mu gihe gito, tukempurima tukabona n'ibindi. Nk'uko twatangiye mwabonye imashini irimo amagi n'ibindi, iriya ni imashini dusanzwe dukora tukazisupplyinga abakiriya bacu, uyishaka ngira ngo urareba hano iki gitambaro ni gutya iki gitambaro kimeze, nta kintu kiriho, ariko iyo umaze gucomekamo hariya mu minota itarenze 20 iba imaze gushyiraho ensigne 16 icyarimwe. Ngira ngo nk'aha ngaha urabona imaze gukata mu gihe gito cyane, izi ensigne ziba zirangiye. Ni imashini zishobora gukora ibirango bikomeye, twandike ubwoko bwose bw'amagambo, yaba ari ijambo rimwe cyangwa amagambo menshi, turayakora kandi ku giciro gito cyane. Nimba ubishaka, iyi ni imashini kabuhariwe ikomeye ifite réglage wandikamo ugashyiramo ibintu byawe byose, warangiza ikempurima ikaguhereza solution y'ibyo wifuzaga. Rero nshuti zacu, mwebwe mudahwema kudukunda no kudukurikira, turagira ngo tubarangire aho dukorera cyangwa se nimero ushobora kutubonaho ni 0788299351, ukaduhamagara ukaza ukatugeraho tukagufasha gukabya inzozi, kwandika ku myenda ukoresheje amarangi, kwandika ku myenda ukoresheje imashini z'ubudodo ndetse n'ibindi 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 duteganya kubazanira muri ino minsi ya none, kugira ngo uko turushaho gukora tube ari nako turushaho gutera imbere.